بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ishimwe n'ikuzo ni bya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala niwe dusaba kuyoboka, kandi Allah subhanahu wa ta'ala niwe dusaba inkunga. Amahoro n'umugisha n'ibisakare ku ntumwa yacu Muhammad no ku bantu be n'abasanyanyendo be n'ababakurikirana zakomeza kubakurikira mu kujya neza kugera ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe w'ikiganiro, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma y'indamutso, isomo ryacu irakomeje twiga ku myizerere ya Kiislamu. Iri somo dusubukuye twari twararitangiye mu kiganiro cyacu gishize, aho twaganiriye ku myizerere icyari cyo, inkingi zigize imyizerere, uko Imana yazigaragaje muri Qur'an nuko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazigaragaje muri sunna ntagatifu. Hanyuma tugenda twiga inkingi zigize uku kwemera cyangwa se imyizerere ya Kiislamu, kwemera imwe dukurikije indi. Inkingi ya mbere twatangiye kwiga ni inkingi irebana no kwemera Imana, ko twabonye ku inkingi nyine ari esheshatu: kwemera Imana, kwemera abamarayika, kwemera ibitabo, kwemera intumwa, kwemera umunsi w'imperuka no kwemera igeno. Twari twatangiye rero tugenda twiga ku buryo burambuye inkingi ya mbere. Inkingi ya mbere mu kwiga twari twagaragaje ukwemera Imana icyo ari cyo nicyo bisobanura. Hanyuma tubona ko uko kwemera Imana bikubiyemo ibintu bine. Icya mbere ari ukwemera ukubaho kw'Imana, icya kabiri ukwemera ibikorwa by'Imana yihariye, hanyuma ukwemera ko Imana ariyo yihariye amasengesho, no kwemera ko Imana ifite amazina n'ibisingizo biyibereye. Twari twaganiye rero ku buryo burambuye ku kwemera muri ibi bikubiyemo ukwemera Imana. Twari twaganiriye ku kwemera Imana, ku kwemera ukubaho kw'Imana, tugaragaza n'ibimenyetso bigaragaza byari iby'ubwenge cyangwa ibidukikije cyangwa kamere cyangwa se mu byahishuwe. Hanyuma turangije tujya ku cya kabiri mu bikubiye mu kwemera Imana, nacyo ni ukwemera ibikorwa by'Uwiteka subhanahu wa ta'ala yakoze, ibikorwa Imana yihariye. Tugaragaza n'imirongo myinshi ya Qur'an ishimangira ibyo. Hanyuma turangije icyo twahagarariyeho nuko twagaragaje ko abantu kugira imyizerere yo kwemera ko Imana ariyo muremyi w'ibintu bitandukanye, ko ari nayo ibigenga, ibyo bitabagira abayisilamu batabikomatanyijeho kugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari ugomba no kwiharira amasengesho, ndetse ko Allah subhanahu wa ta'ala afite amazina n'ibisingizo bimubereye. Ibyo nabyo twabigaragarije ibimenyetso. None mu isomo ryacu rya none kubasha bw'Imana turaganira noneho ku cya gatatu mu bikubiye mu kwemera Imana, nacyo si ikindi ni ukwemera ko Imana yonyine ariyo yihariye amasengesho. Al-imanu bi uluhiyatihi, kwemera ko Imana ari igomba guhabwa amasengesho, cyangwa se ukavuga ni tauhid uluhiyya, kugira guharira Imana amasengesho n'ibikorwa byose bijyana n'amasengesho ukabiharira Imana. No kwemera Imana kubijyana no kwiharira amasengesho bisobanuye ko niba Imana ari yonyine ariyo yihariye kurema, niyo yonyine igomba kwiharira amasengesho. Amasengesho ari yose abantu dukora twagombye kuyakora nta kindi tuyakoreye uretse Allah, nta nuwo tubangikanyije Allah muri ayo masengesho. Amasengesho yose, haba ari ugusaba, haba ari ukwiringira, haba ari ukwambaza, haba ari ugusaba inkunga, haba ari ugutinya, haba ari iryo ari ryo ryose ryakora, haba ari ugusari, haba ari ugusiba, haba ari ugukora hija. Amasengesho ariyo yose, yaba agize inkingi z'Uwisilamu, yaba arandi bikorwa biranga umuyisilamu mu buzima bwe bwa buri munsi, nta wundi ugomba kuyakorerwa uretse Allah. Allah wenyine ni ugomba gukorerwa amasengesho. N'ibingibi nibyo tuvuga tauhid uluhiyya, nicyo bisobanuye. Iki gice rero, iyi myizerere yo guharira Imana amasengesho, ni nayo ikubiyemo ibindi bice byose by'imyizerere kubijyana no kubaho kw'Imana, kubijyana
no kugira imyizerere ku biremwa by'Imana no kubijyana n'Imana kuba ifite amazina n'ibisingizo bitagatifu. Twavuze ko mu kiganiro cyacu twavuze ko kugira imyizerere yo kwemera ko Imana ari yo muremyi w'ibintu bidahagije kugira ngo umuntu abe umuyisilamu, atabikomatanyijeho kugira imyizerere yo ko Imana igomba guharirwa amasengesho. None rero iyi myizerere y'umuntu amaze kuyigira akumva akaniyumvisha ko Imana ari igomba gusengwa, ari nayo igomba gukorerwa amasengesho, ni ukuvuga ko n'ibindi bice by'imyizerere byose aba yabifasha, kubera ko iki gice cyo guharira Imana amasengesho niryo pfundo rikomeye mu myizerere. Kuko iyo umaze kurigira byanze bikunze ubwo uba ufite n'imyizerere yo guharira Imana amasengesho, cyane ko twabonye ko n'abatari abemera Imana n'abatari abantu b'Abayisilamu nabo ubwabo bemera ko Imana ifite ibikorwa byayo, kandi n'ibikorwa byose biriho n'ibiriho ku isi byose bigengwa n'Imana. Niba rero abandi bose babayeho n'abakiriho basenga bagasenga ibindi bitari Allah, bemera ko Allah ari we waremye, uwamaze rero noneho kugira imyizerere yo kwemera ko Allah ari ugomba guhabwa amasengesho, ni ukuvuga ko n'ubundi na cya kindi gisangiwe na bose nawe abagifite, nacyo nta kindi ni ukugira imyizerere yuko Allah ari we muremyi. Ni ukuvuga ko kandi no ku rundi ruhande akaba afite imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala afite amazina n'ibisingizo bitagatifu, kubera ko iki gice cya kabiri cy'imyizerere yo guharira Imana amasengesho nicyo gihatse ibindi bice byose uko ari bitatu biboneka bya tawhid by'imyizerere. No kubera iki gice rero niyo mpamvu Imana yaremye abantu. Imana muri Qur'an avuga iti wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ntabwo naremye abantu n'amajini uretse ku mpamvu yo kugira ngo bose bangaragire bansenge. Nuvuga ko Imana yaturemye kugira ngo tuyisenge, kugira ngo tuyigaragire. Kubera iyi mpamvu iyi tawhid, kugira ngo duharire Imana amasengesho, kugira ngo amasengesho yose tuyakore kubera yo, niyo mpamvu yaturemye. Kubera iyi myizerere Imana yamanuye ibitabo, kubera iyi myizerere Imana yohereje intumwa n'abahanuzi. Ibyo birashimangirwa n'imirongo myinshi ya Qur'ani, aho iyi mirongo muri iyi mirongo duhita tubona ko igikomeye intumwa zose zaze zigisha ari guhamagarira abantu gusenga Imana, ari gukora amasengesho yose bakoze bakayakora kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Icyo nicyo intumwa zose zaje zikora, guharira Imana amasengesho no kureka ibigirwamana. Muri Qur'an Imana kuri Nuh iravuga iti laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, twohereje Noa ku bantu be arababwira ati bantu banjye musenge Allah, mugaragire Allah, nta yindi Mana mufite itariyo, nimwe gusa rukumbi yonyine. Nukuvuga nta yindi Mana nabamenyeye uretse Allah wenyine, musenge Imana yonyine, niyo yonyine nabamenyeye, nta nindi mufite. Nukuvuga ko Nuh yahamagariye abantu be ko bagomba gukora amasengesho bakayakorera Allah subhanahu wa ta'ala, nta kindi batamubangikanyije, ko nta yindi Mana bafite itariyo. Wa ila adin akhahum huda, no ku bantu ba Ad Imana yoherejemo umuvandimwe wabo Hud alayhi salam, nawe aragenda babwira nkuko Nowa yabwiye abantu be, arabwira ati ya qaumi bantu banje ibudullah, mugaragire nyagasani wanyu, mugaragire Allah, musenge Allah, ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi Mana mufite itariyo, Allah wenyine niwe ugomba kugaragirwa, kandi nawe mufite wenyine nawe nabamenyeye. Nanone Imana iti wa ila thamuda akhahum salih, no ku bantu ba Thamud Imana yohereje mu muvandimwe wabo Salih, ntumwa Imana Salih alayhi salam, nawe agenda babwira nkuko izindi ntumwa zaje mbere ye zagiye zibwira abantu bazo, nawe arababwira ati ya qaumi bantu banje ibudullah, musenge Allah, ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi Mana mufite yo gusengwa yo kwambaza itariyo Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone Imana iti wa ila madyana akhahum shuaiba, no ku bantu ba Madyana twoherejeyo umuvandimwe wabo Shuaib intumwa y'Imana alayhi salam, nawe aragenda babwira nk'ibyo intumwa zaje mbere ye zabwiye abantu bazo, arabwiye ati ya qaumi bantu banje ibudullah, musenge Allah,
mugaragire Allah, ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi mana nabamenye itariyo. Allah subhanahu wa ta'ala wenyine n'ugomba gusengwa, nkuko yihariye kurema nawe ugomba kwiharira amasengesho. Muri rusange nanone Allah subhanahu wa ta'ala kavuga ati wama arsalna min qablika min rasulin, kandi ntabwo twohereje mbere yawe intumwa nimwe, illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, uretse ko twayihishuriraga iyo ntumwa yari yose muzo twohereje mbere yawe, twayibwira tuti uzajyana ubutumwa bwo kubwira abantu ko nta yindi mana ikwiye gusenga uretse nge, ubategeke ko bagomba kungaragira nge nyine. Nukuvuga ko ubutumwa bw'intumwa z'Imana zose bwari bukubiye mu guhamagarira abantu bazo ko nta wundi ugomba gusengwa, nta wundi ugomba kugaragirwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone Imana ikavuga iti walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, nanone twohereje muri buri umma intumwa, twoherejemo intumwa, abantu bose bagiye babaho twaboherejemo intumwa. An'ibudullah, izo ntumwa nta bundi butumwa zabashyiriye uretse kubabwira ngo musenge Allah, mugaragire Allah, washtanibu at-taghut, mwitandukanye no gusenga ibigirwamana. Ubu nibwo butumwa bwose, ubu niko kazi intumwa zaje zikora, kuganisha abantu kuri tawhid uluhiyya, kubaganisha ku myizerere yo guharira Imana amasengesho, n'amasengesho yabo bakoze yose bakayakora kubera Allah, batabangishije Allah, batabangikanyije Allah n'ikindi kintu cyari cyo cyose mu biremwa bye. No kubera ko rero iki gice cya tawhid, iki gice cy'imyizerere kirebana no guharira no kugira imyizerere yo guharira Imana amasengesho, niko kuri kw'idini y'Ubuislamu. Ni nayo mpamvu n'ubuhamya bubiri, guhamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri no guhamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana, niyo mpamvu ibingibi ubu buhamya ariyo nkingi ya mbere mu nkingi zigize iyi dini. Ubuhamya guhamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri no guhamya ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari intumwa y'Imana, niyo mpamvu ariyo nkingi ya mbere mu nkingi zigize idini y'Ubuislamu, kubera ko niryo pfundo rya tawhid, niryo pfundo ry'imyizerere ryo guharira Imana amasengesho. Ibi ngibi tubisanga mu hadithi yaturutse kwa Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, ko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti buniya al-islamu ala khams, Ubuislamu bwubatse ku nkingi eshanu: shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i zakah wa sawmi ramadan wa hajj al-bayt. Gusenga, guhamya ko nta yindi mana, Ubuislamu bwubatse ku nkingi eshanu: guhamya ko nta yindi mana iri ikwiye gusengwa by'ukuretse Imana imwe rukumbi, no guhamya ko Muhammad Imana imuha amahoro n'umugisha ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo. Guhozaho amasengesho, swala eshanu, utanga izaka, gukora igisibo no gukora umutambagiro ku ngoro y'Imana, ugakora hijja. Ibi nibyo bigize idini y'Ubuislamu, ariko ngira ngo urabona ko inkingi ya mbere iri ku nsonga ya byose ni uguharira, guhamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa. Ni ukuvuga ko amasengesho yose agomba guharirwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nibi nibyo imyizerere kuguharira Imana amasengesho. Kubera rero izi mpamvu zose twagaragaje zo kuba imyizerere kuguharira Imana amasengesho ari ryo pfundo ry'idini, ari nayo nkingi ya mbere y'idini y'Ubuislamu, ari nabwo butumwa bukomeye intumwa z'Imana zose zaje zigeza ku bantu bazo, ari nabwo butumwa Imana yahaye buri ntumwa yagiye muri buri umma, niyo mpamvu abantu bagomba guharira Imana icyubahiro cyayo, bakayiha icyubahiro cyayo mu masengesho. Muri ibi bikurikira nanone no muri ibi bikurikira: icya mbere, kuyereza ibikorwa no kuyereza urukundo. Imana yavuze ko abantu bagomba kugira urukundo ruhanitse ku Mana, ruhanitse ku Mana, kuko n'urukundo ruhanitse ku Mana ruranga cyane babandi bemeye Imana subhanahu wa ta'ala. Nanone abantu bagomba guharira Imana amasengesho, amasengesho yose ntibagira undi bayakorera uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Byaba ari ugusaba ubusabe, byaba ari ukwiringira, byaba ari ukwizera, byaba ari ugutinya, byaba ari ukwifashisha, byaba ari ukwiyambaza, ayo masengesho yose ukayakora kubera Allah subhanahu wa ta'ala, kandi ukanayakorera Allah, akaba ari uyasaba, akaba ari nawe uyakesha.
Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati wala tad'u min dunillah, uramenye ntuzasabe ikindi mu kimbo cy'Imana, ma la yanfa'uk, icyo kindi kidashobora kugira icyo kikumarira, wala yadhurruk, cyangwa ngo kigira icyo kigutwara. Fa in fa'alt, nuramuka ubikoze ibyo ugasenga cyangwa se ugasaba ikindi kitari Imana mu kimbo cy'Imana, fa innaka idhan min adh-dhalimin, uzaba ubaye mu bantu babangikanya Imana, abahuguzi. Hano dhulmi ivugwa hano n'ubuhuguzi buvugwa hano n'ubuhuguzi n'amahugu yo ku umuntu yabangikanyije Imana, kuko Imana yisi ibangikanya ko ari ibangikanya ryo mu rwego rwo hejuru, nkuko byaje ku rurimi rwa Luqman abwira aho umwana w'umurage aramubwira ati ya bunayi, mwana wanjye la tushrik billah, uramenye ntuzabangikanye Allah n'ikindi kintu cyari cyo cyose, fa inna shirka la dhulmun azim, inna shirka la dhulmun azim, kubera ko shirk kubangikanya ni amahugu yo mu rwego rwo hejuru, ni amahugu ahambaye. Niyo mpamvu hano Imana ivuga iti fa in fa'alt, nuramuka usabye ikindi mu kimbo cy'Imana, icyo kindi usabye kitagira icyo kikumara cyangwa ngo kigire icyo kigutwara, ukabikora ibyo bintu wirengagije imbaraga z'Imana kuri wowe, icyo gihe uzaba ubaye mu banyabahugu babandi babangikanyije Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone Imana ku cyazo cyane no kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, nuko Allah ari we mwiringira, Allah abari we mwiringira niba koko muri abemera Imana. Nta mpamvu z'abantu kwiringira ibishushanyo, nta mpamvu z'abantu kwiringira ibishitani n'amagini, nta mpamvu z'abantu kwiringira abandi. Umuntu yiringira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aravuga ati wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, uziringira Allah, Allah aramuhagije kurangiza ibibazo bye. Allah rwose arahagije kuba yarangiza ibibazo byawe. Ibi rero nanone biraza mu rwego rwo gushimangira ko umuntu agomba kugira imyizerere yo guharira Imana amasengesho. Nibyo turimo kugenda nanone dusesengura twongeraho n'ibingibi bindi. Nanone mu bigomba kugaragara no kuranga umuntu mu kwizera kw'Imana, nuko agomba kugira Imana, akagira n'imyizerere ku Mana yo kuba nta kindi yatinya uretse Allah, ubwoba bwe no gutinya kwe byose akaba atinya Allah, Allah wenyine. Allah iyo yaguteje ikibazo niwe, nta wundi wakigukuraho, kandi iyo yakigukuriyeho iyo yaguhaye ibyiza nta wabikuvaniraho. Imana ihuwe ishatse mu bagaragu be, kandi Imana ni nyiri impuhwe nyiri imbabazi. Allah aragira ati wa yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, nuramuka uhuye n'ikibi Allah akakugezaho ikibi cyangwa se ukagerwaho n'ikibi kubera ko ari Allah wakikugeneye, fala kashifa lahu illa hu, umenye ko nta wundi uzagukuraho icyo kibi uretse Allah. Ahangaha nibyo abantu b'abayisilamu benshi bagenda bonona imyizerere yabo, mu by'ukuri bagombye kujya bahagarara kuri iriya aya cyane, wa in yamsaka Allahu bi dhurr, Allah subhanahu wa ta'ala guteje ikibi gishobora kuba ari ubutindi, gishobora kuba ari ukubura akazi, gishobora kuba ari uburwayi bw'igihe kirekire, gishobora kuba ari impfu. Nta wundi ushobora kugukuraho ibyo ngibyo uretse Allah. Ubwo burwayi bwawe nta wundi wabugukiza uretse Allah. Ntugire wasiwasi, Allah wenyine niwe ushobora kugukuraho icyo kintu. Wa in yuridka bi khair fala rad li fadli, kandi Allah subhanahu wa ta'ala gushakiye icyiza rwose ntugire ngo hari uzasubiza icyo cyiza Allah subhanahu wa ta'ala gushakiye. Reka da isi yose niyo yaterana kugira ngo ugire iki kumarira, ntacyo yakumarira keretse icyo Imana yamaze kukwandikira. N'isi yose yaterana kugira ngo ugire iki gutwara, ntacyo yagutwara. Isi yose, reka umuntu umwe, isi yose niterane kugira ngo igire iki gutwara, ntacyo yagutwara keretse icyo Imana yamaze kukwandikira. Ibyo ngibyo ikaramu zabyanditse wino zarumye, Nyagasani n'itegeko n'inigeno yamaze kugena, kandi cyaba ku muntu ntabwo cyagukosa, cyaguhusha. N'icyaguhusha n'ubundi kiba kitagombaga kuguhusha. Apana kwishyira mu bibazo byo guca icyizere ku Mana subhanahu wa ta'ala mpaka bikageza aho abantu batangira kugaragira ibindi bitari Allah, cyangwa se no kugaragirwa n'abandi bagaragira ibindi bitari Allah.
icyo gihe uba utangiye gutandukira mu Islam. Imana rero ibi byose ibigeza ku bagaragu babo, byaba ari byiza babayo, byaba ari byiza Imana ibigeza ku bagaragu bayo, byaba ari n'ibidashimishije bibi bigoye imitima nanone abagaragu bikabageraho, ariko byose biba bigenwa n'Imana. Yo yonyine niyo ishobora kubigukuraho, yo yonyine ni ishobora kuguha ibyiza, kandi nta wundi ushobora kuguha ibyiza cyangwa gukureho ibibi. Icyo ngicyo nanone umuntu w'umuyisilamu agize imyizere igahagarara aho ngaho, ndatekereza ko ingendo zikorwa no kujya gusaba mu bundi buryo abantu batajya babikora, kandi mu by'ukuri no gutana no kuva ku nzira no ku idini nyakuri. Abantu nanone hejuru y'iyo myizerere bagomba kumenyera gukora amasengesho yose akorwa n'umubiri, cyangwa se akorwa cyane cyane akorwa n'umubiri, bakayakora kubera Allah, bakanayakora biringiye ko Allah subhanahu wa ta'ala ari uzabahemba. Amasengesho yose, yaba iswala, yaba igisibo, yaba ya hijja, yaba kubaga, yaba itikafu, yaba tawafu, icyo wakora cyose mu bikorwa n'umubiri, ukamenya ko rwose nta wundi ugomba kubikorera uretse Allah, kandi ko nta nundi uzabiguhembera uretse Allah. Ibyo ngibyo nibyo bigomba kuranga umuntu w'umuyisilamu, umuntu w'umwemeramana. Hanyuma icya kane ari nacyo cya nyuma mu bikubiye mu kwemera Allah subhanahu wa ta'ala, nyuma ya biriya bitatu twavuze: ukwemera ukubaho kw'Imana, ukwemera no guharira Imana, ukwemera ibikorwa byayo ko yihari ibikorwa byayo nibiba ku isi byose ari ibiremwa by'Imana, ari nayo ibigenga. Hanyuma icya gatatu ukugira imyizerere yo guharira Imana amasengesho ko ari igomba gusengwa. Icya nyuma muri ibi bikubiye muri uku kwemera Imana no kugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala afite amazina n'ibisingizo bimukwiriye bimubereye. Allah subhanahu wa ta'ala no kuvuga ko ugomba gushimangira amazina yavuze ko araye, dusanga mu gitabo cye Qur'an, nayo dusanga mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna. Ayo ngayo yose ukayashimangira udashatse kumusanisha n'ikindi kintu mu biremwa bye. Nta kumusanisha ko Allah subhanahu wa ta'ala nta cyasa nacyo, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala nta cyo wamusanisha nacyo, kandi we ni nyiri kubona kandi ni nyiri kumva. Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine muremye, nawe wenyine usengwa, nawe wenyine wambazwa, nawe wenyine wiringirwa. Aya mazina y'Imana subhanahu wa ta'ala ukayemera uko ameze, uko ameze. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti: mu by'ukuri nyagasani wanyu afite amazina 99, uzayafata neza kayasobanukirwa akaba murimo ayahumeka sawa sawa, ayazi n'icyo asobanuye, uyu nguyu Imana izamujyana mu ijuru. Kandi koko Imana igomba kumujyana mu ijuru, kubera ko utekereje kuri ariya mazina ya Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo rwose ushobora gutandukira, kuko n'imyizerere nanone izunguruka hariya mu mazina y'Imana. Ba bandi bo turimo gukomeza kubwira bagomba no kumva, usanga rimwe na rimwe bahuye n'ibibazo bitabaza ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se bakiyambaza ibindi bitari Allah kugira ngo bibakurireho ibibazo. Nuko nanone baba batarasesengura, bataranasoma neza amazina y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Mu mazina y'Uwiteka harimo izina aho Allah subhanahu wa ta'ala niwe Nafi', an-Nafi'. Allah subhanahu wa ta'ala niwe ufite icyo yamarira abantu, yaguha ikigufitiye akamaro. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala niwe Adhar, niwe ufite icyo yatwara umuntu. Nyuma yo kumenya ibyo ngibyo se, kuki utekereza ko ufite icyo yakumarira ari umuntu, cyangwa ari ikintu, cyangwa ari icyo ari cyo cyose? Kuki ugira ubwoba mpaka ukumva ko ikintu icyo ari cyo cyose giye gufiteho ububasha? Ugufiteho ububasha ni Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Babwira uti nta kizatubaho keretse icyo Allah subhanahu wa ta'ala yatwandikiye. Bas yo niyo myizerere nyakuri y'Umuyisilamu.
Allah subhanahu wa ta'ala huwa nafi' wa huwa dhar. Allah subhanahu wa ta'ala niwe ufite icyo yakumarira, ufite icyo yagufasha, kandi ufite icyo yagutwara. We wenyine afite icyo yagutwara. Hanyuma abantu bakabasoma ko Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ghani, niwe mukungu. Allah ubwo aravuga ati ya ayuha nas, yemwe bantu antumul fuqara, mwe murabatindi, wallahu wal-ghani. Allah subhanahu wa ta'ala niwe mukungu. Warangiza ukajya gushaka ubukungu ku bantu, ugashaka ubukungu ku bintu, ugashaka ubukungu ku bishushanyo, ugashaka ibi bintu byose no gutandukira no kutamenya, kudasobanukirwa imyizerere nyakuri. Nibi bijyana n'imyizerere ku mazina y'Imana n'ibisingizo byayo, ikibihamya ni ijambo ry'Imana. Imana ivuga iti qul huwallahu ahad, vuga uti Allah numwe wenyine, Allahu samad, Allah niwe nyirukwambazwa, lam yalid wa lam yulad, Allah subhanahu wa ta'ala ntiyabyaye kandi ntiyanabyawe, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, kandi Allah nta na kimwe yigeze afite ushobora kumusanisha nacyo. Allah niwe wenyine, laysa kamithlihi shay, nta kintu wasanisha na Allah subhanahu wa ta'ala mu biremwa byo. Nanone Imana mu kugaragaza urumva ko muri iyi aya harimo amazina y'Imana subhanahu wa ta'ala. Izina riza rya mbere ni Allah, qul huwallahu ahad. Nanone Allah ngo huwa samad, Allah subhanahu nyirukwambazwa. Ayo yose ni amazina y'Uwiteka agaragara muri iyi mirongo. Nanone mu zindi aya Allah akavuga ati huwallahu alladhi la ilaha illa hu, we ni nyagasani, nta yindi Imana iriho igomba gusengwa by'ukuretse yonyine. Al-maliku, umwami, al-qudusu, as-salamu, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbir. Ayo yose ni amazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahandi nyagasani subhanahu wa ta'ala akavuga ati Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Muri ayatul kursi urabona ko hano haboneka izina rya Allah subhanahu wa ta'ala mu ntangiro, hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala akagaragaza ko ari we nyiri ubuzima, hanyuma akagaragaza ko ari nawe uhagarariye ugenga buri kintu, al-qayyum, uhagaze ugenga buri kintu cyose kiriho ku itegeko rye subhanahu wa ta'ala. Ibi ngibi rero nibyo twashatse kuvuga, nabyo twashatse kugira ngo abantu babisobanukirwe kubijyana n'inkingi ya mbere, iriya nkingi ivuga ku kwemera Imana subhanahu wa ta'ala. Inkingi ya kabiri rero, inkingi ya kabiri mu nkingi zigize imyizerere igomba kuranga umwemeramana, ni ukwemera ko Imana ifite abamarayika, yaremye abamarayika, kwemera abamarayika. Iyo ni inkingi ya kabiri mu nkingi zigeze Imana, nkuko twayisanze ahatari hamwe mu mirongo myinshi ya Qur'ani, ndetse tukanayisanga no muri ya hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma rero yuko tubona ukwemera Imana icyo ari cyo n'ibisobanuro byabyo ku buryo burambuye n'ibikubiye muri iyo nkingi ikomeye yo kwemera Imana, ni mucyo turebera hamwe noneho inkingi ya kabiri iyo ariyo n'icyo iyi nkingi twigisha. Inkingi ya kabiri yo kwemera ni ukwemera abamarayika, nabyo bisobanuye ko ari ukugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala afite abamarayika, yaremye abamarayika, barahari rwose, nabo ni ibiremwa by'Imana, bo baremwe mu rumuri, ntabwo ashobora gutenguha Allah subhanahu wa ta'ala mu byo bategetse, kandi iteka bakora bashyira mu bikorwa ibyo bategetswe na Allah. Abamarayika baremwe mu rumuri, Adamu we yaremwe mu itaka iryo dukomokamo twebwe, hanyuma amajini yo yaremwe mu muriro. Ibi ngibi birashimangirwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho intumwa yavuze iti khuliqatil malaika min nur, abamarayika baremwe mu rumuri, wa khuliqal jan min marij min nar, hanyuma abamarayika amajini aremwa mu muriro, wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum,
hanyuma na Adamu nawe aremwa mu byo mwamaje kubwirwa, kandi nta bindi abantu babwiwe n'intumwa byaremwemo Adamu uretse ko yaremwe mu gitaka. Abamarayika rero ni ibiremwa by'Imana, ntabwo bifite imibiri nk'iy'abantu ushobora gufata, uretse ko bishobora kwishushanya mu ishusho ya muntu nk'uko tuzabisanga mu isomo ryacu ringiri. Ikimenyetso kigaragaza rero kubaho kw'abamarayika nuko abamarayika kubemera ari inkingi mu nkingi zigize ukwemera, naho Imana ivuga iti amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Intumwa y'Imana yemeye ibyo yahishuriwe, ibyo yamanuriwe kuva kwa Nyagasani wayo, n'abemera Imana nabo barabyemera, kandi bose bemeye Imana bemera abamarayika n'ibitabo n'intumwa z'Imana. No muri hadith ya Jibril ndende nanone nayo, aho Jibril yabazaga intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukwemera, yarabaje ati imani ni iki? Intumwa y'Imana iramubwira ati al-iman, ukwemera, antumina billahi wa malaikatihi, nukwemera Allah ukemera n'abamarayika be. Ibi biragaragaza rero ko abamarayika ari indi nkingi ikomeye mu nkingi zigize ukwemera. Imiterere rero y'abamarayika nuko baremwe. Icyambere ku kibazo kijyana n'imiterere y'abamarayika nuko baremwe nuko bameze, icyo tugomba kumenya nuko abamarayika baremwe mbere yo kuremwa kwa Adamu alayhi salam. Nukuvuga ko mbere yuko Imana irema Adamu yabanje kurema abamarayika, irabarema. Nibi turabikesha ijambo ry'Imana, aho Imana igira iti wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ngo zirikana igihe Nyagasani wawe yabwiraga abamarayika ngo ndashaka gushyira ku isi umusigire, ngiye gushyira ku isi umusigire. Abamarayika bakamusubiza bati ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ese Nyagasani ugiye gushyira ku isi uwo musigire, uzagenda agakora ubwononyi mu isi, akamenana n'amaraso muri yo, wa nahnu nusabbihu bihamdik, kandi natwe tugusingiza mu cyubahiro cyawe, tunakutagatifuza amanywa nijoro. Imana irababwira iti inni a'lamu ma la ta'lamun, ngenzi ibyo mutazi. Ibirerekana ko iki kiganiro hagati ya Allah subhanahu wa ta'ala n'abamarayika yagikoze icyemezo cyo kubaho Adamu ariho kiri mu nzira yo gufatwa. Icyakabiri umuntu agomba kumenya ku kibazo kijyana n'imibereho no kuremwa kw'abamarayika, annahum khuliqu min nur, nuko bo ari ibiremwa by'Imana byaremwe mu rumuri, hashingiye kuri ya hadithi twamaje kuvuga hejuru, aho intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jan min marij min nar wa khuliqa adamu mimma usifa lakum. Abamarayika baremwe mu rumuri, hanyuma amajini aremwa mu muriro, hanyuma Adamu aremwa mu byo mwamaze kubwirwa, yaremwe mu itaka. Adamu min turab, Adamu yaremwe mu gitaka. Ikindi umuntu agomba kumenya ku bibazo bijyana nuko abamarayika bameze, nta mibiri bafite ishobora gufatwa nkuko umuntu ashobora gufata ukuboko k'umuntu agafata ukuguru k'umuntu. Abamarayika suko ku buryo ushobora kubafatisha, wabafatisha ukuboko cyangwa icyo wabafatisha cyose. Nta nubwo bameze nk'abantu, kubera ko ntabwo barya, ntabwo banywa, ntabwo baryama, nta nubwo barongora. Uretse ko nkuko twabivuze nanone bashobora kuza mu ishusho y'umuntu, mu ishusho ya muntu, nkuko byaje muri hadithi ya Jibril, nkuko twabibonye ko iyo hadithi ivuga ko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari yicaranye n'abasanyanyendo, bagiye babona haje umuntu w'umugabo ufite imyenda yererana cyane, ufite imisatsi yirabura cyane, bitagaragarwaho ko ari umuntu uvuye ku rugendo, kandi adasanzwe azwi muri uwo mudugudu, atazwa aho hantu. Uwo muntu aragenda yicara imbere y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arangije aramubwira ati nyigisha ubuislamu, arongera aramubwira ati nyigisha imani icyo ari cyo, arongera aramubwira ati nyigisha ihsani icyo ari cyo, ndetse arakomeza aramwigisha ibintu by'idini.
urabona rero ko Jibril abayisilamu bamubonye ariko icyo gihe yari mu ishusho y'umuntu. Ni nkuko nanone Jibril ndetse na Mikail na Israfil bagiye mu ishusho y'abasore bagiye koreka igihugu cya Sodoma, ahantu hari haroherejwe intumwa y'Imana Lut alayhi salam, ariko bakanyura Palestine kwa Nabi Ibrahim alayhi salam. Bahanyura Ibrahim akabakira ndetse akabagezaho n'amafunguro bameze nk'abantu. Ibrahim ahita azana intama yokeje ayibashyize imbere, baramubwira bati twe ntabwo turya. Babonye agize ikintu baramubwira ati twebwe ntugire ikibazo, nge ana Jibril wa hadha Mikail wa hadha Israfil, twe twari tunyuze aha gusa kuguhindamutso ya Allah subhanahu wa ta'ala, kandi aho tugiye mu gihugu cya Lut. Ibrahim arababwira ati ni igihugu cy'abagomye ariko hari umuvandimwe wanjye Lut. Abamarayika baramubwira ati natwe turabizi ko ariyo, ntugire ikibazo. Imana yamaze gufata itegeko n'iteka ryo koreka kiriya gihugu kubera ko abantu bacyo bahisemo kugomera Allah subhanahu wa ta'ala. Urumva rero ko abamarayika hariya nanone bagiye mu ishusho ry'umuntu, ku buryo umuntu wabareba ukagira ngo ni abantu basanzwe, kumbe ari abamarayika. Hanyuma icyakana umuntu yamenya kubigendana no kuremwa n'imiterere y'abamarayika nuko bafite amababa. Bafite amababa n'amababa yabo agiye atandukanye mu mubare wabo. Allah subhanahu wa ta'ala niwe wihariye kumenya uko yabaremye n'amababa yabo uko agiye angana. Ariko nko muri Qur'an Allah aravuga ati alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Ishimwe ni irya Allah subhanahu wa ta'ala waremye isi n'ijuru, we wagize intumwa abamarayika ko ari intumwa z'Imana kubisi mu bintu bigiye bitandukanye. Muri bo hari abafite amababa 2, 3, 4, yazidu fil khalqi ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala agenda yongera mu kurema kwayo kuri abo bamarayika mu buryo ashatse. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri kintu cyari cyo cyose arabishoboye, afite ubushobozi. Abamarayika rero nukunguku bameze, ni nukunguku baremwe. Ntushobora kuvuga ngo urababona ko ni ibiremwa byaremwe mu rumuri, nta nubwo wabafata. Niyo miterere yabo. Isano ryabo rero kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abamarayika mu kuremwa kwabo, nkuko buri muntu wese, buri kiremwa cyose Imana yaremye gifite inshingano zacyo, n'abamarayika bafite inshingano zabo. Mu kuremwa kwabo bafite inshingano zabo Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye. N'inshingano zabo kwa Allah ntizisohoka kuko bo ari abagaragu b'Imana bubaha bagendera ku mategeko y'Imana, bari munsi, banicishije munsi y'amategeko y'Imana. Abamarayika ntabwo ari Imana nazo zigomba gusengwa, nta n'icyo bafite mu bigomba Imana, nta nubwo ari urubyaro rw'Imana, nta nubwo ari abakobwa b'Imana. Nk'ibi ngibi bamwe bajya bagenda bavuga, ibyo byose biranga ubuhakanyi. Qur'an avuga iti waqalu takhadha ar-rahmanu walada. Bakavuga bati bamwe bahakanye bakabangikanya Imana, bakavuga ngo Nyagasani yishyiriyeho, Nyirimpuhwe yishyiriyeho abana. Allah ati ubutagatifu nubwe, ahubwo abamarayika bo ni abagaragu b'Imana mukuramun. Imana yahaye icyubahiro, ibaha agaciro, hanyuma nabo na kubera ko bubaha Imana subhanahu wa ta'ala, ako gaciro baragafite kubera kubaha kwa Imana. La yasuna Allah ma amarahum, ntabwo banyuranya n'itegeko ry'Imana, ibyo Imana bategetse babishyira mu bikorwa. Wayafaluna ma yumaruna, bagakora ibyo bakozwe. Abamarayika yakhafuna rabbahum min fawqihim, batinya Nyagasani wabo uri hejuru yabo. Wayafaluna ma yumarun, kandi bagakora ibyo Allah subhanahu wa ta'ala bategetse. Abamarayika la yasuna Allah ma amarahum, ntabwo bashobora gutenguha Allah mu byo bategetse. Wayafaluna ma yumarun, kandi bagakora ibyo bategetswe. Abamarayika buri umwe afite umwanya we n'icyicaro cye aho bakorera amasengesho yabo. Muri bo hari abateruye arshi ya Nyagasani, abandi hari abandi bari muri tasbihi, abandi bari muri zikri zitandukanye, abandi bari ruku, abandi bari sujud, abandi bari gutyo.
bose bafite akazi kabo kagiye gatandukanye bijyanye n'inshingano zabo Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye. Harimo abari ku murongo, harimo n'abari muri tasbih. Nkuko Allah subhanahu wa ta'ala avuga ku rurimi rwa ati wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun. Muri twe hari abari ku mirongo n'abandi bari muri tasbih. Abamarayika rero ku ruhande rwabo na Nyagasani subhanahu wa ta'ala n'abagaragu b'Imana bubaha Allah, badashobora gukora icyo Allah adashaka kandi bari tayari gukora ibyo Allah subhanahu wa ta'ala ashaka. Naho kubijyana n'ibintu ibiremwa by'Imana yaremye ku isi nk'ibi byose tureba, ibirere, ubutaka n'ibindi ndetse n'abantu, abamarayika inshingano zabo kuri ibi biremwa bo n'ukubahiriza nanone amategeko ya Nyagasani muri ibi biremwa. Icyo Imana ishaka muri ibi biremwa akaba ari cyo bakora, nibo bakozi ba Allah subhanahu wa ta'ala muri ibi biremwa, kuko Imana yahaye buri kiremwa icyo ari cyo cyose abamarayika bakirinda. Hari abamarayika bashinzwe ikibazo cy'izuba, abamarayika bashinzwe ukwezi, abashinzwe imisozi, abashinzwe ibicu, abashinzwe imvura, abashinzwe abana mu nda z'ababyeyi babo. Uvuga umumarayika, hakaba hari abamarayika bacunzwe igihe umwana azagera mu nda ya nyina, uko bamuriho, uko bamuhindura, uko bazamushyiramo roho, uko azava mu nda ya nyina igihe kigeze. Abamarayika abazamucunga amaze kuba umuntu ageze ku butaka, bakamucunga mu buzima bwo kwisi, abari imbere, abari inyuma, abari iburyo, abari ibumoso, aho agenda hose akaba ari kumwe nabo. Hari abamarayika bashinzwe iby'urupfu, bashinzwe gukuramo nka malakul maut al-muwakkal bi ikhraj al-arwah, uriya ushinzwe gukuramo roho z'abantu bagiye gupfa. Hariho abashinzwe buri kiremwa icyo ari cyo cyose mu biremwa by'Imana ndetse n'ibiba byose mu biba ku isi, ahubwo ndetse no mu bamarayika hari uwari ushinzwe kuzana ubutumwa bw'Imana ku ntumwa z'Imana kugira ngo intumwa z'Imana zibugeze ku bantu. Ni ukuvuga ko abamarayika ku biremwa by'Imana bitandukanye, byaba ari ibiremwa bitari abantu, hari ababishinzwe, buri umwe afite icyo ashinzwe. Kandi abo bamarayika rwose ni benshi cyane, bakora akazi kabo nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala abishaka. Ni nk'uko nanone abamarayika bangaba Allah subhanahu wa ta'ala yabakoresheje mu gusabira abantu b'abemeramana, cyane cyane babandi bahora kuri dhikri. Urebe babandi b'abemeramana bahora kuri dhikri, bagakora kuri ibada. Hari ab'Imana abamarayika yategetse ko bagomba kujya basabira, akazi kabo nako gusa. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Babandi bahetse intebe y'ubwami ya Nyagasani n'abayikikije bose basingiza izina rya Nyagasani wabo kandi bakamwemera, barangiza bagasabira imbabazi babandi bemeye, bavuga bati Rabbana, Nyagasani Imana, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wuje buri cyose impuhwe n'ubumenyi n'ubuzi byose. Cyo tugusaba faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, uzababarire babandi bicujije bagakurikira n'inzira yawe. Waqihim azab aljahim, Nyagasani Imana uzabarinde ibihano by'umuriro wa jahannam. Rabbana, Nyagasani Imana, wa adkhilhum jannati adin, uzabinjize mu majuru ya Adin, allati wa'adtahum, amajuru wabasezeranyije. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Uzabinjize mu majuru Nyagasani Imana, nazaba batunganye mu babyeyi babo n'abagore babo n'abagabo babo n'imbyaro zabo, kuko Nyagasani Imana niwe nyiri imbaraga kandi nyiri ubugenge. Waqihim sayiat, uzabarinde ibibi Imana. Wa man taqi sayiat yawma idhin faqad rahimta, nuzarinda ibibi, nuzarinda ikibi, kuri uwo munsi uzaba mugiriye impuhwe. Wa dhalika huwa al-fawzul azim, nuko niko gutsinda guhambaye. Abo Allah subhanahu wa ta'ala rero azarinda ibibi, azarinda kuva ku nzira, abo ngabo
niba azaba yagiriye impuhwe zihambaye. Abamarayika rero, mu bamarayika b'Imana hari abo yahaye ako kazi, bakicara basabira abantu, ariko ntabwo ari buri wese. Babandi bahora kuri zikri, babandi bahora kuri ibada, nibo babandi bivuga iti faghfir lil ladhina tabu wattaba'u sabila, babarira babandi bicujije bagakurikira n'inzira yawe, ubababarire kabisa nyagasani Imana. Niba hari abamarayika bashinzwe gukora ako kazi, kuki utakora ibada, kuki utagandukira Allah, kuki utakora zikri kugira ngo ube muri abangaba basabirwa n'abo bamarayika? Akazi kabo ari ako ngako gusa, kugusabira ibyiza no kugusabira ijuru no kugira ngo nyagasana azakurinde ibibi. Abamarayika, muri abo marayika hari ababa bakurikira abantu aho bari hose, cyane cyane nk'ahantu bakorera amasengesho iswala, n'ahantu hakorerwa zikri, ndetse no gushishikariza abantu kujya gushakisha ubumenyi. Ku kibazo kijyana n'iswala, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga ko abamarayika banyuranamo mu bantu, abamarayika b'ijoro n'abamarayika b'amanywa, bagaterana mu gihe cya salatul fajr n'igihe cya salatul asr. Bazamuka bagiye kwa nyagasani subhanahu wa ta'ala, akabaza ati abagaragu banjye mwabasanze mute, mwabasize mute? Abamarayika bagasubiza Allah subhanahu wa ta'ala bakamubwira ati atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Abagaragu bawe twabasize barimo gusari, kandi abagaragu bawe twabasanze barimo gusari. Twabasanze barimo gusari, tunabasiga barimo gusari. Nanone hari abamarayika benshi baba bari ahantu hari ibyicaro bya zikri, ahantu bicaye mu byicaro bya ilm, abantu barimo kuvuga Imana, barimo kwigishanya ku magambo y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intumwa y'Imana yavuze ko Imana ifite abamarayika benshi, abamarayika benshi bazunguruka hose bashakisha yaltamisuna ahla dhikri, bashakisha abantu bari muri dhikri, bashakisha abantu barimo kuvuga Imana. Bagira amahirwe babona nk'ahantu mu musigiti w'ibunaka cyangwa mu ishuri ry'ibunaka ahari abantu, abo bamarayika bakabwira ati halumu ila hajatikum, bakicara aho ngaho, mbese icyo bashakaga bari babuze bakaba barakibonye, bakicara aho ngaho. Abantu barangiza ibada yabo ya zikri, barangiza ibada yabo kwigishanya, barangiza ibada yabo, abamarayika bakazamuka bagasubira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akabaza aho bari bari, kandi mu by'ukuri azi neza aho bari bari. Abamarayika bakamubwira ati twari ibunaka ahari abagaragu bawe bari mu cyicaro cyiza cya zikri, bari mu cyicaro cya ilm nyagasani Imana. Allah akababaza ati se abo bagaragu icyo mwabonaga bashakaga iki? Bagaragu cyangwa se baransaba iki? Abamarayika bakabwira Allah subhanahu wa ta'ala icyo bashaka n'icyo bagusaba n'ijuru bari abantu. Allah ati ese iryo juru barimo gushaka, barimo gusaba, baranarizi, baranaribonye? Hari icyo bariziho? Abamarayika bati rwose ntabwo bigeze baribona nyagasani Imana. Allah ati ese iyo baramuka baje kuba barizi, bakaba bararibonye, babona ibirimo, amazarimo, umunezero urimo, byari kugenda bite? Abamarayika bagasubiza Allah ati uko twababonye bari abantu kuntu bashaka ijuru, iyo baza ko bararibonye bakaryenukirizaho, bakaryumva, bakarijyamo, bari gukoresha imbaraga zose kugira ngo bazarijyemo. Hai, ikindi mwabona gase batinya, icyo baba batinya ni iki? Abamarayika bati batinya umuriro bari abantu. Ese barawubonye? Abamarayika bati rwose ntabwo bawubonye. Allah ati baramutse bawubonye byagenda bite? Abamarayika ati uko bameze, iyo baza ko barabonye bakarunguruka mu muriro ukomeza umuriro wa Jahannam uko gurumana, bari kurushaho kuwugendera kure no gukora ibishoboka byose kugira ngo nyagasana azabarinde umuriro. Imana yamara kumva ibyo byose inababwira, ivuga n'abamarayika bari muri icyo cyicaro, ikababwira iti bamarayika banjye, ya malaikati ishhadu anni qad ghafartu lahum, mumbera bahamya ko bari abantu bari muri kiriya cyicaro, bari abantu bari hari ahantu bose mbahaye imbabazi zanjye. Abamarayika batari ko nubwo wababariye harimo runaka, we nubwo yarari kumwe ari ku mutima we wari kure, yasaga nkaho adahari kandi ahari, mbese sinzi ikindi cyamugenzaga, ntabwo yari kumwe nabo. Allah subhanahu wa ta'ala akababwira ati bariya ni abantu kubera ingabire n'umugisha w'icyicaro cyabo, ntawe ugomba kwicarana nabo ngo abe mubi, nawe kubera imbabazi mpaye bariya abantu arajyana nabo, imbabazi azibone
n'imigisha yibone n'ijuru azaribone kubasha bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibyo byose n'abamarayika bariya baba bari ahantu mu byicaro bya dhikri. Hanyuma noneho ntukareba abamarayika bashyira amababa yabo ku bantu baba barasohotse bagiye gushakisha ubumenyi. Hadithi y'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti abamarayika bashyira amababa yabo, batwikiriza amababa yabo umuntu wagiye gushakisha ubumenyi kubera kumugirira impuhwe no kubera kunezezwa n'igikorwa kiba cyaramusohoye kubera Uwiteka subhanahu wa ta'ala. No kuvuga rero ko abamarayika ari abamarayika benshi bafite inshingano nyinshi mu bantu no mu bintu iby'Imana yagiye irema bitandukanye. Kandi abamarayika bafite n'inshingano yo gucunga no kwandika ibikorwa by'abantu. Imana yaravuze muri Qur'an muri suratul Infitar iti wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kandi mwe mumenye ko mufite abarinzi, abamarayika babiri beza bazi neza, be kiraman katibin, abamarayika beza bandika, ya'lamuna ma taf'alun, bazi neza byose ibyo mukora. Abantu rero baje barya bari menge ko nta na kimwe ushobora gukora, waba wihishe, waba ari mu gicuku, haba ari ku manywa, ibyo wakora byose wabikoresha ikaramu, wabikore icyo wakora cyose, hari kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Abamarayika babiri bandika, abamarayika wa inna alaykum lahafidhin, mufite kuri mwe abarinzi, abanditsi bandika ibyo mukora kandi barabizi. N'abamarayika buri muntu afite abe, buri muntu wari we wese, n'umwana uvuye mu nda ya nyina bafite. Imana nanone ikabwira abantu iti am yahsabuna anna la nasma sirrahum wa najwahum. Ese aba bantu batekereza ko tutumva ibyo baganira byari mwibanga cyangwa se mu byo bavuga byose mu banga yabo? Allah gashimangira ati bala wa rusuluna ladayhim yaktubu. Rwose babimenye ko tubizi kandi n'intumwa zacu, abamarayika bacu bari kumwe nabo, baba barimo kwandika ibyo bakora. Abamarayika rero baba bari kumwe n'abantu, abamarayika baba bari mu bintu bitandukanye, baba bari henshi cyane mu biremwa by'Imana subhanahu wa ta'ala, mu rwego rwo kuzuza inshingano yabo yo kuba abagaragu b'Imana beza, ibadun mukramun. Kucyazo rero kijyana noneho n'umubare w'abamarayika, nta numwe uzi umubare w'abamarayika ukungana. Allah subhanahu wa ta'ala niwe wihariye kumenya umubare w'abamarayika, kuko yaravuze muri Qur'an ati wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Nta uzi ingabo za Nyagasani wawe uretse we. Nta uzi umubare w'abamarayika, abakozi b'Imana mu bikorwa bitandukanye, uretse we wenyine subhanahu wa ta'ala. No muri hadith intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ati atas sama wa haqqu laha an ta'id ma fiha mawdi' 4 asabi' illa wa alayhi malakun sajid. Ati ijuru ryarakatse cyangwa se ijuru riruzuye pe, ati kandi ni ukuri kuri ryo ko ryakaka, ni ukuri kuri ryo ko ryaremerwa. Ati mu ijuru nta mwanya urimo washyiramo intoki enye. Umwanya, tekereza uko ijuru twaryumvisha uko ringana, nta mwanya urimo washyiramo intoki enye uretse ko ziriho umumarayika wubamye hasi, wubamiye Allah subhanahu wa ta'ala. Niba ahantu h'intoki enye zajya, aho intoki enye zajya hari umumarayika wubamye, uratekereza ijuru uko ringana, abamarayika barimo bangana bate? Nanone ikigaragaza ubwinshi bw'abamarayika n'umubare udashobora kumenya, uretse ko Imana yonyine niyo yihariye kumenya abamarayika bayo n'aba bakozi bayo. Muri hadith aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarimo mu rugendo rwa Mi'raj, urugendo yakoze ijya mu ijuru, yaruhereye muri Palestine aho yasuye umusigiti wa Baitul Maqdis, igasengesha, igakora iswala hamwe n'izindi ntumwa zayibanjirije, hanyuma Jibril akayizamukana mpaka mu ijuru, agiye mu bwami bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ijuru rya karindwi yahabonye Baitul Ma'mur, aho Imana iyi ni ingoro nini cyane iri hejuru y'ijuru rya karindwi. Imana yivuze iyi ngoro avuga ati waturi wa kitabi masturi fi raqi manshuri wal Baitul Ma'muri. Imana yavuze kuri iyi ngoro. Iyi ngoro ni ingoro nini cyane, intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze kwigibwamo n'abamarayika 70,000 buri munsi kubera gukora ibada, kandi bavamo ntibazagarukemo kugera ku munsi w'imperuka. 70,000, tekereza abamarayika 70,000
bakajya mu ngoro y'Imana subhanahu wa ta'ala nkiriya bayivamo kuri uwo munsi ntibazasubiremo. Ni ikikwereka ubwinshi bwabo, buryo nta muntu wavuga ngo ubwinshi bw'abamarayika bungana bute. Kwemera rero abamarayika, abantu bagomba kwemera abamarayika bakagira imyizerere ku bamarayika, twamenya ko ari inkingi ikomeye mu nkingi zo kwemera Imana. Kwemera n'abamarayika bayo, ukemera b'Imana yavuze mu mazina yabo, ukemera n'abitavuze uko bameze nuko bangana, nta n'umwe ushobora guhakana. Utabigize utyo uba uri umuhakanyi. Umuntu utemera abamarayika b'Imana ngo akakubwira ngo nge nzemera Jibril ngo kubera ko ari wo Qur'an yambwiye, nawe ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze, na Mikail na Israfil abandi ndabihoreye, ubwo n'ubukafiri n'ubuhakanyi kabisa. Tugomba kwemera abamarayika bo tuzi nabo tutazi. No mu bamarayika tuzi rero, tuzi Jibril, abo mu tuzi Jibril, tukamenya Mikail, tukamenya na Israfil. Abamarayika batatu ni mu bamarayika bafite umwanya wo hejuru kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala, kubera ko nka Jibril niwe wari ushinzwe kuzana ubutumwa bw'Imana ku isi, kuzana ubutumwa bw'Imana ku isi, ubutumwa butanga ubuzima bw'imitima. Ako ni akazi kakozwe na Jibril. Hanyuma Mikail niwe ushinzwe ibibazo bijyana n'imvura. Imvura ikamanuka ikameza ibintu, abantu bakabibonamo amafunguro, bakarya bakanywa kugira ngo imibiri yabo ibe mizima. Nukuvuga ko Mikail ashinzwe nanone ikindi kintu gikomeye gituma imibiri y'abantu iba mizima. Jibril niba ashinzwe igituma roho z'abantu ziba nzima, ni wahi. Uyu nguyu agashingwa igituma abantu babona amafunguro. Israfili we rero niwe uzaba ushinzwe kuzongera nanone umunsi azavuza akarumbeti, abantu bakazava mu mva zabo bagahagarara imbere ya Nyagasani subhanahu wa ta'ala ku munsi w'imperuka, nawe agasubiza abantu ubuzima nyuma y'uko ubuzima buzaba bwarangiye. Urabona ko abamarayika bafite imirimo ishaka kugira n'isano. Niyo mpamvu Imana yabavuze ahatandukanye muri Qur'ani igaragaza agaciro kabo. Nkamwe Imana iravuga iti man kana aduwwan lillah, uzaba umwanzi wa Nyagasani akaba umwanzi w'abamarayika wa rusuli n'intumwa ze. Noneho na Jibrila by'umwihariko wa Mikail uriya twavuze, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala nawe ntakunda mu byukuri abantu babahakanye. Ibi rero birakwereka umwanya wa Jibril cyane nko kunsonga ko Imana we yanamushimagije cyane, kubera ko niwazanye ubutumwa bw'Imana bw'iyobokamana ku bantu abugeza ku ntumwa z'Imana zo kwisi. Imana yamushimagije henshi muri Qur'an, aho Imana yavuze iti innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin. Jibril ni umumarayika, intumwa y'Imana nziza ifite imbaraga kwa Nyagasani, kwa nyiri ntebe y'ubwami, kandi ufite icyubahiro. Muta'in thumma amin, wubaha kandi nawe kubahwa kandi wizewe. Ntabwo mu butumwa Imana yahaye Jibril hari akantu na kamwe kamuteshutse ngo yakibagiwe. Ubutumwa bwose Imana yashatse ko bugera ku bisi buzanywe na Jibril abunyuje ku ntumwa z'Imana, ubutumwa bwarasohojwe. Aba rero ni bamwe mu marayika. Nuko igihe cyacu kirangiye, ariko twari gukomeza tureba abamarayika, tukarangiza isomo ry'abamarayika, bityo twinjira muri ndi somo rikurikiye ryo kwemera intumwa z'Imana. Ariko kubera ko umwanya wacu ari uyu, ndumva twasozereza aha. Abandi bamarayika basigaye tuzabareba neza mu isomo ryacu ry'ubutaha. Nahandangirije saba Imana ko inyigisho zatanzwe zabi z'umumaro ku bantu kubazumvishe, kandi Imana ikatubabarira, nanjye ubwanjye kambabarira kucyo naba nateshutsweho cyangwa se cyandenzeho mu kigomba gusobanuka kuri izi nkingi zikomeye mu nkingi z'Imana. Imana niyo twambaza kandi Imana niyo dusenga. Imana itugire abemera Imana banyakuri, kandi Imana izatugire mazazungura ijuru ryayo. Mubane n'Imana naho ubutaha mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.